bivuze bitara yewe ibintu mvuze biraba kugira ngo abantu munsi bishobora kuba atari icyo ngicyo ahubwo ni iki Eglise Catholique igiye gukora kibi nicyo ndi kuvuga nakubwiye ngo narose ibintu bibi bishushanye bihagarariwe no kubona bongera ivanjiri ya Bikira Mariya muri Bibiliya ntagatifu abisilamu nabo bakeneye ubuzima bwiza ni ukuvuga tugiye kubaho ubuzima buzira umuco none tuzajya tumara imyaka irenga ijana kubera iki kubera product ikora ku rwego rwa serire ako kanya ukimara kuyifata nubwo uyu munyamakuru kuri Karege ya Omar Pano niho nabibonye mugende mu birebe icyambabaje nuko iyi nkuru ibogana cyane niyo nkuru kuva nabaho nukuri uyu munyamakuru ndanamukunda cyane ariko yanteye agahinda gakomeye nyuma yaho nanone yagiye mu nkuru y'undi witwa Aline ufite umugabo wari mu bintu byitwa Chia Seed urumva iyi nkuru niyo ya nyuma ibayeho iboka nongeye ubikaze nongeye kwifuriza ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Solutions reka mwifurize amahoro y'Imana cyane ndetse aho uherereye hose abadukurikira bari mu Rwanda bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka mbifurize amahoro y'Imana ntabwo nimperutse gusuhuza abantu badukurikira bumva ururimi rw'ikinyarwanda kirundi n'igifumbira reka mbasuhuze cyane mbabwire ngo amahoro y'Imana babaza ngo mumeze mute mbaye kaze mu kiganiro cy'uyu munsi rero yuguhaye kaze of course nitwa Beton Sam kuri kamera zere Rwema Solutions nk'ibisanzwe mu biganiro byacu mba ndi kumwe na Rwema reka muhe karibu mu kiganiro ndakwakiriye cyane urakoze cyane cyane naramutse mutese murayishimire bike ishimira ko yongereye iminsi yo kubaho kuri iyo ni byutse mu gitondo abo yayigabanyije sebo bayivume nicyo gihe oya ndacyayishimira igihe mpaye ubwo nabo yarangiye ubwo nicyo gihe ubwo yarangiye ntabwo yayivuma kuko bwige na buri gihe cyagenze neza se yego ya kwamamaza bigeze he ko mbona hasigaye iminsi 11 kwamamaza ibyo ni ibyo ko mbona nta n'ubundi se nta gishya kuri kopi kuri fotokopi nta gishya pe ndabona hano ngo bangabe neza barashaka gukuraho ikintu cyitwa ngo akarengane ngo gufungwa kw'iminsi 30 akabishyira heza akabikuraho nyine akabishyira arabikuraho abishyire shanje muranze ta rwose gagashyiraho n'ikigega kabisa ngo ikindishi ubona ko mafunga umuntu iminsi 30 y'agateganyo wenda akamara mu gihe agaruka mu mwere wenda agurasha gushyira ikigega rero kizajya kimuhindishi akababara ahubwo iyo avuga atyo ibyo byo nabyumva to umaze iminsi 30 ufunze basanze uri umwere bakaguhindishiza akababaro bijyanye n'igihe umaze ibyo byo ni ibintu byumvikana urumva nibyo kuvuga ngo yabikura wabikuraho se abakriminali tukabagira gute
tukabashyira mu transit center ngo nazo zazikuraho ese yigeze abantu baturangiza ahubwo ari kinabonye nabo ariko umenye hari babonye ko iminsi yabashiranye bagahita batekereza n'ibintu bishyashya avuze ati naramugatowe bazashyiraho agasanduku k'ibitekerezo ku buryo ngo abaturage n'ibitekerezo bizajya bigera mu gihumbi ubwo itegeko ryatorezo ritarihinduka ubwo navuze ni kuzajya bahindura buri munsi rero buri munsi kabisa pratike si kazagenda ryari uribuka ko amatora twatangiriye Musanze sibyo makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa gatandatu kuri Izaye Busogo kuri site uracya tugira ubavu ahitwa Gisa sibyo ahangaha hakaba harabaye n'umuvundo ubwo turimo kugerageza gukora catch-up ngo abantu bumve habaye n'umuvundo wahitanye umuntu umwe abandi benshi barakomereka barimo bane bazanywe I Kigali ntabwo turabona updates y'uko bagiye bakirana borohewe bagasubira mu miryango bukeye twagiye Ngororero kuri stade aha Ngororero harahiye koko bukeye ishyogwe imuhanga urumva hanyuma tuza mu mujyi wa Kigali kuri 25 Rugarama hariya Nyarugenge bukeye Huye muhanga barabyaye hari n'undi ni Rusizi avuye Kigali yagiye I Huye Huye naho barabyaye sha nyamara na Rusizi barabyaye Nyamagabe niho twakomereje Rusizi kuri 28 Nyamasheke kuri 29 Karongi kuri 30 hanyuma ejo ku ya mbere twararuhutse twagiye kuri stade twararuhutse umukorera singa dutaha stade twabibonye ukuntu byari bimeze yakinnye agapira hamwe n'uriya mugabo wundi bari kumwe haryo uriya yitwa ninde nyine ashinzwe ni reka dushyiremo ashinzwe iby'imikino muri Afurika reka dushyiremo akavideo abantu barebe uko byari bimeze no mukino muri rusange ndetse we anabishimira anafuriza umugoroba mwiza ndetse no muri rusange no kwishimira umukino nyakwa perezida Paul Kagame rero ndetse na Dr. Motsepe bakaba batangije umukino nako agapira kabisa baragateye ubu rero ni Kirehe mbonye imodoka zicaho hariya hakurya pe ubu ngubu uyu muhanda kuwunyuramo uyu munsi ni ugukora imibare miremire ubu rero tugeze Kirehe urumva Scovia yaruhutsemo gakeya ariko ubu yarayeyo rwose Kirehe birabera ahitwa Kirehe Gardens urumva hanyuma ejo ni kuruhuka none wapana ejo kuri esheshatu kuko abana bagomba kubanza bagataha burashyiramo n'iminsi iri kuri muri kiruhuko kurenye ubwo ni kuri eshanu oya kuri esheshatu kindama hafi yo kuruhuka hanyuma bazagaruka Kayonza kuri 7 bajye Nyagatare nanone uwo munsi kuri 7 Gicumbi bazajya mu Karange ku itariki 8
bongere baruhukeho gake yabaze mu gakenke kuri 11 12 na 13 ngewe niho ntegereje hari hakurya ibumbogo 12 muri gasabo hanyuma na hano mu gatenke haruguru iwanyu umwe utangiye kumanuka kujya mu Bugesera gahanga yego urumva ko ibintu mba narakurikiye ariko kireha abantu bose ubundi gasabo nibo bazaturusha ntekereza ko bazaturusha cyangwa se Kicukiro Kicukiro hari affordable kuhagera biroroshye ahubwo baza inama nabagira bazajye y'iminsi ibiri imbere y'uko biba akuruvuga abakicukiro twebwe se ari iwacu kuko dufite rese pase dufite rese pase naraye ndose ibintu bibi bibi kabisa ngiye kubishyira imihanda kugira ngo abantu bazakurikirane narose Bibiliya ntagatifu yongerwamo igitabo cyiswe Ivanjili ya Bikira Mariya bongeyemo ivanjiri ya Bikira Mariya hanyuma kubera byanteye ubwoba sinabonyemo ibintu byinshi barambuye urupapuro rwa mbere mbona introduction sibyo rimwe introduction kuri mwishakiro muri make kabiri hari handitseho abana tabintera ubwoba rero mutankanguka abana ni bagutera ubwoba se ntabwo nzi mbizi ntabwo mbizi icyo nzi nuko ari ibintu bibi ibyo bintu narose sibyo icyo nzi cyo nuko ari ibintu bibi kandi birabo uwongera cyangwa kagabanya ubwa mbere bakuye agace k'umurongo narabikubwiye urabyibuka jya muri Bibiliya urebe isengesho rya data wa twese muri Matayo igice cya gatandatu uragerayo uzi ko nk'izi Bibiliya noneho ubundi hantu tuba dufite ibibazo izi Bibiliya tugenda uba nizo ziri mbese nizo guhindurwa byoroshye kuko zisoma nibyo nyine abantu badafite ijambo mu mitima yabo already nibo bazatakara umurongo wa gatanu bavuga ngo iki n'umusenga reba uwanyu ntabwo tuna kane ntimukibagire mutekereje turi ku isengesho aho rirangirira handi wari utangiriye ubwo ni ku murongo wa 15 ngo ariko nimutababarira abantu papi data wa twese uri mu ijuru irangira gute mu mutwe se byo ntubizi usibye no gusaba ntabwo buriya uko turizi mu mutwe soma twumve muri Bibiliya ngaho ritangire ryose ntabwo ari aho ngaho bitangiye gatandatu soma umurongo wa gatandatu gatandatu aravuga ngo wowe koko ntusenga ujye winjira mu nzu hamwe n'umusenga nuko umurongo wa karindwi wowe ushobora kwitanya ku icyenda nuko musenge mucya muti data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubakwe ubwami bwawe buze ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi uduharira imyenda yacu nk'uko natwe tuyiharira abarimo imyenda yacu na gatatu
ntuduhane mu bitwoshye ahubwo dukize umubi kuko ubwami akugezeho bakavanye kuko ubwami gasoma abantu bakunda kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none iteka ryose umwenda ibyo babikuyemo sinzi uwo babihaye bavuze ngo dukize umubi ntaho bagaruke kiliziya no muri bibiliya ntagatifu bagarukiraho ngaho ngo ahubwo dukize umubi cyangwa ubwo dukize icyago ibindi bisubiremo ngo tugarukiye ubwo dukize umubi kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe inde none n'iteka ryose babivanyemo babyihera ndamutinya sinabigira aha ngaha ku mihanda ndacyashaka kwiberaho urumva nyuma yo kubona ko bidahagije bajya mu gitabo cyo kuva iyimuka Misiri sibyo igice cya 20 wahageze tangira twumve nanjye ku murongo wa mbere Imana ikubwira amagambo yose iti ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa titire y'amagambo ivuga ngo Imana ibwira Abisirayeli amategeko icumi umeze mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa gatatu ntukagire izindi mana mu maso yawe iryo ni itegeko rya mbere ntukagire izindi mana mu maso yawe umva rero uko bavuga sibyo ihangane gato akira abantu waguze bibiri hakiri kare ni ikiganiro ni akantu gato nabonye ari akora ubona ko wa mugari tuzabyuka dusangize za bazaprodetinze bushyashya isomera ibyo bashaka ngaho nyumvira subiramo igihe irya mbere ntukagire izindi mana mu maso yawe umva uko bo babyifuza ko bimera bifuje ko bimera isi yose irabimera urajya usenga Imana imwe gusa uzaba ari yo ukunda gusa aho turemeranya birahwanye nubwo bivugitse mu buryo butandukanye irya kabiri ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntabwo urarirangiza uya riracyakomeza ubwo ni gatanu ntukabyikubite imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha nkura abana gukiranirwa kwa ba se nkageza ku buzukuru n'ubuvivi bw'abanye ariko se wakomeje nemeje kuhita uvuga nkageza ku buvivi bw'abanyanga nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza ku buzukuru babo b'ibihe igihumbi waryumvise itegeko rya kabiri hano baravuga ngo ntuzarahira izina ry'Imana ku busa cyangwa mu binyoma ni ukuvuga ngo bo icyitwa itegeko rya kabiri muri bibiliya ubonye ukuntu ari narirerire bahise babi mu bishokoro iyo ngiyo jya kurya gatatu ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe bano rero ni ryo rya kabiri wabyumvise ntuzarahira izina ry'Imana ku busa cyangwa mu binyoma jya kurya kane wibuke kwezi umunsi w'isabato hano ni irya gatatu urajya utunganya umunsi w'Imana twagiye irya gatanu mu minsi itandatu ujye kugwa ndatekereza ko ingere irya kane irya kane riracyakomeza mu minsi itandatu ujye ukora manuka tujye ku rya gatanu
aba ni rya kane urage wubaha ababyeyi ba ya gatandatu ntukice hano ni rya gatanu ntukice rya karindwi ugasambane aha ni rya gatandatu ntuzasambane rya munani ntukibe aha ni rya karindwi ntuzibe rya cyenda ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe hano ni rya munani ntuzabeshye cyangwa ngo ubeshyere abandi rya cyenda ntukifuze inzu ya mugenzi wawe rya cumi ntukifuze inzu ya mugenzi wawe ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe abatipe rero bageze aha bo babonye bibaye icyenda kuko irya kabiri ryagiye mu bishoko bahita bafata iryo rya cumi bakatamo kane hamwe bahita ntuzifuze umugore wundi ibindi byo kwifuza byose babigira ibya cumi kugira ngo nabo buzure amategeko abicumi ati ntuzifuze kwiba cyangwa kwangiza iby'abandi irya kabiri mu bishoko hanyuma twabonye isengesho rya data wa twese iby'icyubahiro n'iki byose n'ubwami n'ubushobozi mu bishoko none njyewe niboneye ibyo kuri bo ntabwo bihagije imyaka yose babikoze niboneye bazana ivanjiri ya Bikira Mariya nuko mbikubwiye bivuze bitara njyewe ibintu mvuze biraba kugira ngo abantu munsi bishobora kuba atari icyo ngicyo ahubwo ni iki Eglise Catholique igiye gukora kibi nicyo ndi kuvuga nakubwiye ngo narose ibintu bibi bishushanye bihagarariwe no kubona bongera ivanjiri ya Bikira Mariya muri Bibiliya ntagatifu urumva bashobora kutongeramo iyo vanjiri ariko kikorwa kigiye gukorwa in new legs that in version mu maguru mashya vuba hamukiriho abo mbwiye niki nicyo ntari kubona ariko bo barakize bo barakize hanyuma mwebwe mwahagarare mutega amaso muri uwahanuye umuhanda wa kaburimbo yawise inyamaswa ngo yabonye inyamaswa ngo iheri yo za gatuna ikagera Rusizi ngo umurizo wayo ngo wavaga gatuna ukagera he Rusizi hakajya hagendamo inyamaswa ikurura inda ngo nikame ngo abana n'abagore n'abana muve mu nzira itabahitana ariko abagiye kubona bibaye bakabona umuhanda wa kaburimbo bibutse ku bya sosiya n'inyamaswa yari ifite umurizo uhera ka gitumbi kagera Rusizi uwo murizo ugendaho se inyamaswa ikurura indi babonye yuko nyine ari amakamyo cyangwa imodoka niyo mpamvu ndi kubuza abantu ngo bitegura ikigiye kuba ariko ntibazabyasosiye nibyo nari mvuze navuze yuko ikintu cyanteye ubwoba nkahita nkanguka mwishakiro habanzaga introduction icya kabiri abana mitangira ubwoba iyo ugeze kubana ukakantu gakangura buri wese iyo agize ubwoba yarota naho nakanguke ariko inzozi zanjye buri gihe aba harimo ijwi ry'Imana kuko Imana ivuga ngo nta kintu nakora mpishe umugaragu wanjye kuhima urumva kibuka cyagiye yuko nzajya ngaburira nisinziri sibyo nyuma y'iminsi mike rero sasa ngiye mirase mirakose Revobit nta mikino ifite urumva nta mikino bafite nyuma y'agahe gato cyane icyumweru kitaruzura
sibyo singiye sha umenye ibitangaze produit ikora hariho sa hariho Syria FDA ya indi yo muri Amerika kandi no mu Rwanda turayifite hariho Syria ya Abisilamu ya kosha no kuvuga ngo iyi product ni halal siyo haram kugira ngo n'abayisilamu harari bivuga siyo haram harari ni busani ya haram i abisilamu nabo bakeneye ubuzima bwiza no kuvuga tugiye kubaho ubuzima buzira none tuzajya tumara imyaka irenga ijana kubera iki kubera product ikora ku rwego rwa serie ako kanyu kimara kuyifata utumye nibuka bambajije ubwo se ngo bitandukaniye ngo na bya bindi ngo bya pyramid iyo comment nayibonye ngo mucunge neza bishobora kuba ari bya bindi bya pyramid ibya pyramid kugira ngo ubone amafaranga yawe wabishoyemo ntabwo bishoboka utagiye kuzana abandi bantu hanyuma iyo ugiye Kimironko ukagura umufuka w'ibirayi sibyo ugatanga ibihumbi 50 n'urugero ayo mafaranga azakugarukira ate cyangwa ukagira ute siko kuwucuruza se ubundi umufuka w'ibirayi waguze ubundi n'ukumarya amafaranga yawe watanze muri Revobit baguha product yemewe ku rwego rw'isi iriho seals zitandukanye z'ibigo by'ubuziranenge none naha mu Rwanda dore ngiye sibyo niyo kugira gute niyo kugira gute hanyuma wabajije muri Amerika usanga igura ya nayo ubaza Zambia usanga nayigura ubaza Philippine usanga nayigura ubajije mu Faransa usanga nayigura hanyuma uzasubira uvuge ngo bakuririye amafaranga haba harimo udupaki tubiri nirase dore harimo udupaki tubiri kamwe ngaka arumva mira se harimo utu PS 12 akandi ngaka nako karimo utu PS 12 kano kamwe kagura ibihumbi 60 sibyo ugafata mu minsi 12 kuko ni kamwe ku munsi nugo katagurutya gusa ugashyira munsi y'ururimi finish no muri sel muturema ngingo ako kanya hanyuma ibintu byose bikorekera mu turema ngingo wigeze ubona umwana akura ubona yakuze ariko ntiwigeze ubona yakuze ari makura ngo dore biri kuva kuri santimetero 40 bigana kuri 42 ibintu byose bibera hehe muri sero mu turema ngingo niho ubuzima bupfira ni naho bubera babagabo rero ni nabwo bwa mbere tubonye ntabwo ari ubwa kenshi tubonye nyiri product nyiri kuyikora aza mu Rwanda gusobanura bya bindi byose wowe wari uhibere sibyo ubundi bapfa kubabwira ngo Rwanda bati u Rwanda ni iyihe uri muri Amerika ubu nuko rumaze kumenyekana nyine kubera His Excellency Paul Kagame ubwira umunyi muntu mbere wabwiraga umuntu uti Rwanda ni iyihe state hano muri Amerika
reka ta na Rwanda ntayo yumva akwabaza ngo ni yihe state aho muri America hafa bamubwira ngo ni muri Afrika ngumva kandi muri Afrika ngo ngaho muzane turebe ku ikarita bakabone izina Rwanda ryanditse muri Tanzania bati bati aho hantu nta mukiriya twazabonaye rero nubwo nubwa gace cyane tubonye banyiri kampani biyizira mu Rwanda bagasobanura ibyabo neza bagasobanura gahunda bafitiye abatuye isi imyaka 200 imyaka 100 ubu kuki bataje mfite itatu koko icyambere nyuma y'itatu kugeza nona nari kuba mfite ubuzima butandukanye n'ubwo mfite uyu munsi ariko ntacyo mfite abita njyewe nabaye duplicated mu bana banjye nanjye mfite abita ndaje rero turebe dukurane na Mirase sibyo iyo produit imwa nta myaka ifite uvuga ngo umuntu w'imyaka nk'iyi umva ibyo bibazo ntabwo babibariza kuri cyane babibariza kuri kampani sibyo icyo nzi cyo ubuzima bwawe butangiranye na Revobit nonaha kubwa product nziza idafite yindi yihiga yitwa Mira Cell ubonye ibintu bayikoramo byonyi ntabwo wabura kwifuza kubaza ngo nangahe utarirwa ubaza ngo nangahe rero kamwe ni 60,000 ariko kose ugatwaye karimo 2 ni 98 yonyi buri muntu rero adesida akurikije uko mu mufuka we hameze ariko cyane cyane ukurikije uko mu buzima bwe yifuza ko hamera ubuzima bwawe urifuza ko bumera gute sibyo testimony narebye kuri internet nsanga ni nyinshi cyane hanyuma hari nabantu buriya twibeshye ko ari twe tubimenye bwa mbere bape hano abanyarwanda barazikoresha cyane maze guhura na benshi bambaza ahubwo ngo barabona izindi gute niyo mpamvu naranguye byinshi kugira ngo umpamagara wese ku giciro cya kampani iyo niyizi uburyo izampemba twebwe izi kampani zidukorera tuba tuzi uburyo izaduhemba ariko igiciro kigakomeza kuba uniform ahantu hose sibyo hanyuma rero twabonye urundi rugo mu bishokoro nubwo uyu munyamakuru kuri Karege ya Omar Pano niho nabibonye mugende mu birebe icyambabaje nuko iyi nkuru ibogamye cyane niyo nkuru kuva nabaho nukuri uyu munyamakuru ndanamukunda cyane ariko yanteye agahinda gakomeye nyuma yaho nanone yagiye mu nkuru y'undi witwa Aline ufite umugabo wari mu bintu byitwa Chia Seed urumva iyi nkuru niyo ya nyuma ibayeho iboka ngo ari gukora ubuvugizi bw'ibintu byarangiye hubwo urumva gukorera ubuvugizi umugore witwa Muja wa Yezu Eme w'imyaka 25 ufite abana babiri wari umaranye n'umugabo utavuzwe mu rwego nyine rwo kuhogama bari bamaranye imyaka 4 babyaranye abana babiri sibyo uyu Muja wa Yezu Eme hari ibyo yatangaje ariko yanga ko isura ye igaragara ahubwo ha murumuna we niba atari mukuru we Uwera Jeannette nawe aravuga ati biteye agahinda nyine biteye agahinda byari biteye agahinda mbere yuko
bajya mu nkiko naho ubu ibintu byarangiye urubanza rwabaye itegeko uvuga ngo urubanza rwabaye itegeko rwabaye itegeko kuko twahabonye umuhesha w'inkiko hari gushyira mu bikorwa imyanzuro y'urukiko urumva baraburanye mu ngingo zose mu nkiko zose bagera hanyuma umugabo aramutsinda urumva bategeka rero ko habaho ubutane kubera ko bafite abana batarageza imyaka itandatu rero ku mwana mukuru ngo afite ine urumva wa kabiri ni muto kurusha urukiko rugomba gutegeka mu nyungu z'umwana bene uwo mwana abana na nyina hanyuma rwategetse ahubwo umugabo gutanga indezo n'ibihumbi 300 buri kwezi bitari indezo bitari kurandi indezo nguki indezo ari ni umwana indezo nibyo ibi byose ibi kuva ku ruhande rw'umugabo ibyo wisi indezo n'ibindi byose uri gutekereza toto ya 300 buri kwezi ikibazo rero ngo arajya hehe kuko uyu mugabo ndabona yamuhaye ibintu byose byo mu nzu bapakiye none babifunze oya babifunze babitereka hanze nyine byose babivana mu nzu umugabo nyine sinzi niba biri mu cyemezo cy'urukiboko kwa kubogama ntacyo yatusomeye kandi yaragifite niba taragifite yarafite access kuri cyo binyuze kuri uyu muja wa Yesu eme aragifite uyu muhesha w'inkiko aragifite ntabwo yakimwinye urumva uyu wamuvugisha nta nimero ze ziriho uyu muhesha w'inkiko iyo nzu niyo nubwo amabyinzo ibyo mu nzu zigaragara inzu kubera iki inzu batayigabanye icya mbere basezeranye ivangura mutungo icya kabiri inzu yanditse kuri company ariko company y'umugabo njya babwira yuko nta hantu umuntu ahuriye na company company ni abandi bantu ku giti cyabo nyirayo akabona none undi muntu ku giti cye personne morale na personne physique abo bantu ko ari babiri bagira imitungo yabo idafite aho ihurira yego nuko bimeze iyo rero urubanza rwakurikiranywe mu ngingo zarwo zose abantu bakanyura no mu bujurire bikagera hanyuma urubanza rwa nyuma ruterwaho kashe mpuruza cyangwa se mu gifaransa formule exécutoire ubifitemo inyungu ubwo nuba afite ibyo yatsindiye akajya kureba abahesha b'inkiko baba ba leta nabigenga aba leta buriya gitifu w'akagari n'uw'umurenge ni abahesha b'inkiko hanyuma muri minisiteri y'ubutabera bagira abandi nabo ku giti cyabo nabo leta nayo ifite ababo bitewe n'igishyirwa mu bikorwa hanyuma akabaho n'abahesha b'inkiko b'umwuga bashyira mu bikorwa urubanza rwaciwe n'urukiko rukaba ruriho kashe mpuruza itarateshejwe agaciro ari nabyo dufite ahanga uyu mugabo utavuzwe izina ahubwo hakavugwa umugore muja wa Yesu eme baburanye mu nkiko zose urubanza rwabo ni ukuvuga ni mu rukiko rw'ibanze kuko imanza z'ubutane niho zihera zikarangirira mu rwisumbuye zishobora gukomereza mu rukuru niba ikiburanwa harimo miliyoni zirenga 50.
aba ntibyakunze ntibyiriwe bigera iyo ngiyo yanze kudusomera icyemezo cy'urukiko byibura nicyo twari dukeneye mu nkuru nk'iyi urukiko rwategetse iki sibyo ariko ibyo twategetse nibyo turi kubona twimagine rwategetse yuko atandukana sibyo maze kubwugira neza cyangwa bw'inkware umugabo ati ibintu byose bitwara none ati ibi bintu ndabijyana he bisubiza umugabo hakirika utwara ibyo ushoboye nta tegeko riguhambira kubyikorera byose aho kugira ngo bijye ku gasi kandi ari ibya se w'abana bawe kucyo bitwara byose watwaye ibyo ukeneye watwaye ibyo ukeneye cyangwa ibyo ushoboye bihwanye n'aho uri bujye ko byaba yasizemo ngo garde robe byabananiye nayo kuyikura byasohowe n'umuhesha w'inkiko iyo urubanza rubaye itegeko ubundi inshingano z'uwatsinzwe ni ukubishyira mu bikorwa ku bushake uri kubyumva kwemera ibyo bintu byanditse mu cyemezo cy'urukiko ukabikora iyo wanze rero hakorwa bino turi kureba hakoreshwa ingufu za leta ingufu za leta rero nizo zizanamo police n'abahesha b'inkiko baba aba leta na cyangwa se abumwuga hano uyu turi kubona n'umwo uriya ari kugenda inyuguti ku nyuguti ati handitswe ngo agahita akora ibyo bintu byanditswe handitswe ngo akora ibyo byanditswe gutyo gutyo kugeza birangiye hariya turi kubasubiye ntiyaba ariyo mpamvu ituma n'umugabo atamuguze kuko ikigaragara ko yatsinze umugore ikibazo si ngifite ku muhesha w'inkiko ngifite ku munyamakuru wakoze inkuru ibogamye cyane bingana gutyo urumva iyo urubanza rwo gutandukana rw'abantu babiri rubaye itegeko bakabona divorce hari ingingo zinyuranye ziba zigomba gukurikizwa kugira ngo hatangwe amabwiriza y'uko abatandukanye bazabana nyuma kubera abana bafitanye harimo yuko turi kubibona abana basigaye ku ruhande rwa nyina kubw'uburenganzira bwabo kuko itegeko rivuga ko mu nyungu z'umwana iyo ataragira imyaka itandatu y'amavuko aba agomba guhabwa na nyina kubana na nyina uruhande bireba ingingo ntaje yaje ko iriho iriho kandi ubona abana bari kumwe na nyina oya ndavuga ku mugabo ku mugabo kandi bamuciye 300,000 bya buri kwezi kandi ubu banshatse buri wese ni umukandida gushaka Rwema solutions ngo mbare kwiri ikintu kiza kuko bose birabashaririye ibyavuye muri uru rubanza hanyuma ububasha ku mwana amaze kubivuga umwana utaragira imyaka itandatu abantu bavuga 7 sinza aho babikusha nta n'ahantu ntihigeze handikwa 7 buri gihe mu nyandiko zose aba ari 6 ariko mu mitwe y'abantu bazirindwa abagomba kubana na nyina sibyo ariko umugabo akagira uburenganzira busesuye bwo gusura n'abana bakagira uburenganzira busesuye bwo gusura se ibi ntibijya bishyirwa mu bikorwa habe na gato sinzi niba ari ukutabimenya cyangwa ari ukubyirengagiza nkana urumva hanyuma ububasha buhuriwe n'ababyeyi bagomba gutunga abo bana kuko ntabwo ari victime nta ruhare bagize mu bibazo byabaye nubwo numvise ko muri iki kibazo muri uyu mwandiko waba
habayemo kwihakana abana ku ruhande rw'umugabo urumva hategekwa DNA nibyo nibyavuzwe DNA isanga ko abana arabye urumva abana rero aho bagomba kuba muri yahategetswe muri kirya cyemezo cy'urukiko tutabonye hanyuma umubyeyi utahawe ubushobasha bwuzuye rero ubwo kubana n'umwana agira uburenganzira bwo kubasura nabo bakagira ubwo kumusura amafaranga byo buriya byo byarangiye buri wese agiye gukoresha aye no kwihigira nk'uko n'undi mu isezerano bari bagiranye by'uko batavanga imitungo bigomba kumera aba bana bagomba kujya ku ishuri urumva nicyo kintu ntari kubona muri uyu mwandiko abana bagomba kwiga kandi bigishwa nyine na ba se na ba nyina ntabwo ari umuntu se na nyina kuvuga ngo nta kintu mfite ahubwo nicyo kibazo gikomeye kuki nta kintu mfite ikibazo si uko nta kintu mfite nona ahubwo ikibazo kubera iki nta kintu mfite ati nanjye ndiga ngo yigaga kuri Erika yarageze mu wa kabiri izo mpamvu rero zihita zimurira responsibility zose ku mugabo ntabwo yongerwa nta n'urundi rubanza rwaba ibitarabereye mu rubanza mbere byarapfuye niyo mpamvu njya mbwira abantu ngo kuki mwishora mu manza mutabanje kurebarerwa ma solutions urumva keretse uru rubanza rukuweho ku mpamvu z'akarengane niba zirimo niba harimo akarengane uruhande niba hari uruhande rubona rwarenganye haracyari indi nzira imyanzuro yafashwe ishobora guhindurwa igihe runaka iyo habaye impinduka zikomeye mu bibereho y'ababyeyi bombi cyangwa umwe nk'uwatangaga ibihumbi magana atatu waciwe ibihumbi magana atatu yiroturuvye adashobora no kwinjiza bitanu ku kwezi se bibaho cyane cyangwa se none uyu muntu akagira ubushobozi bwo kwinjiza miliyoni icumi ku kwezi ubwo uburenganzira bwa magana atatu buba buhindutse wongera ugatanga ikibazo bushyashya kugira ngo bayongere kuko aba bana baracyakeneye kubaho kugeza igihe bazashobora kwitunga bo ubwabo sibyo ingingo rero zose zerekeye uko abana bazabaho nyuma yo gutandukana zigomba guhurirwaho n'ababyeyi bombi cyangwa zikaba zarabaye determine mu cyemezo cy'urukiko tutabonye bikaba bingoye gutanga overview irenze ibi ngibi mbabwiye ku mihanda kubw'uko inkuru umunyamakuru yaduhaye ivuga iri biased kandi ni umunyamakuru uri professionnel imyaka myinshi urumva biteye agahinda kuba tugifite rero abanyamakuru bahitamo kwikorera gutya ibi ni ubwa mbere mbibonye bibabaje cyane gutya ibyo ntabonye rero urumva byo birababaje cyane kiza dushimira imihanda nyine ko ikibaye cyose duhita tukimenya kurusha ko mbere ntabwo byapfaga kumenyekana ibintu nk'ibi kuba rero tubimenye bishyize mu kaga kredibilite y'uyu munyamakuru kandi uyu mugore nawe biramwanitse ntabwo byari bikwiriye urumva reka mbagire inama bombi umugabo n'umugore bibuke ko bafite imbuto zibahuza sibyo bafite imbuto zibahuza ari bo bana babiri kandi niba yarabanje kubihakana DNA ikaba yamaze kwerekana ko arabe ni intangiriro yo kwisubiraho bakareba ibyo bapfuye bakareba niba badashobora kubirenga
urumva aho bishoboka babirenga aba bana ntibabigiriremo souffrance irenze iyo bafite kibura at least zikagabanuka reka ducumbikira ahangaha naha nimugoroba abanyamihanda turabakunda cyane cyane mujye mwibuka ntabwo twacumbika ya raporo ya raporo yewe se yaba itaraza wa ayo wabonye ariko hashize amasaha atatu tubonye raporo from YouTube ayibonye twakoze video 12 n'agashoti kamwe mu cyumweru gishize urumva abantu 400,000 baradusuye bityo 59 bakora subscribe ntabwo badusuye gusa ahubwo 59 naho ndabera 400,000 byose sinakubwiye havuyemo 59 bahitamo kubana natwe sibyo tubashimira cyane rwose abantu muri hano kuri Rwema Solutions mukaba mwarakanze subscribe muri 13,000 n'ijana na mirongo ingahe 13 kugeza none aha ni 13 n'ijana na 31 mu gihe twifuzaga ko ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi twaba turi 2020 turacyafite deficit y'abantu 2007 ariko nta kibazo sibyo dushimira cyane nyine abangaba bakoze subscribe bashasha tunashishikariza n'abagiye kudusura muri iki cyumweru nabo kuyikora ese ubundi bitunaneze iki nta amafaranga bisaba nta n'umwanya bisaba n'urutoki gusa gukandaho urumva hanyuma ubu nibwo buryo abantu batumenya abantu baba bari kwirebera video zindi kuri YouTube bagikanda kuri home screen bahita babona YouTube ni idukunda cyane iba yabishyize imbere yabo neza bagahita bakanda bagasanganirira Rwema Solutions aba kabiri bo iyo bamaze kwirebera ibiganiro barebaga YouTube itishyiraho next hakazaho Rwema Solutions bakareba biriya 400,000 nuko nguko byadusa hanyuma hari n'abavuga bati uyu muntu ko tutakimubona ku mihanda yagiye bakajya muri search bakandika izina ryanjye ariko ubundi kuki bajya gushakisha nuko batazirengero ryanjye bakazisa ntabwo bazirengero ryanjye cyo ndabyumva ariko bari n'abahita bandika comment bati ni ukuri turakubonye dukuze na subscribe dore ama video barebye cyane top 3 umuriro watse mu rukundo rwa Dore Imbogo na Dr. M indi undi mugore ikinyoma nawe kiramumwanitse yego ya gatatu kubera iki abantu bashaka gukira no gutunga amafaranga menshi ariko ntibikoze inzira binyuramo twabonye rero likes 194 hanyuma abantu 100 bose bakoze share rero ukuntu mba nishimye abantu 100 bakoze share ariko tinya ko hari abantu bafite miliyoni yose yarakoze share urumva hanyuma comments twabonye 56 hakurikiyeho iki ka gakino ngaho dukina ya gatatu très bien birakunze iyi video yabonye views 1,278 mu cyumweru cyashize
noneho abantu rero tubasezeraho tuzongera kubaha raporo papi kuwa mbere apana kuwa mbere ku itariki zirindwi azaba ari sande okay ubwo kuwa mbere nibwo tuzabaha iyindi raporo natwe nibwo tuzaba tuyibonye iyisohotse mu masaha atatu ashize murumva yuko biba biryoshye aho mwaba muri rero ibyo mwaba murimo mukora byose mwaba muruhutse haba muri plans z'iki cyumweru n'indi mirimo mwaba mukora yose mwaba muri mu rugendo cyangwa se mwireberarirwe ma solutions mukomeze mugire ibihe byiza turabakunda naho ubutaha bye bye.